bwoba ni bwose Kinshasa umutima radiha mu bayobozi ndetse abasirikare bahawe misiyo kurinda umujyi wa Kinshasa nta guhumeka barinda kwa runo umuntu umwe wa kinjiro uyu mujyi akaba yatera imyivumbagatanyo cyangwa se akaba yatera guhangana ku butaka bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo mu rwa mukuru President Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, President of Republika ya Demokarasi ya Kongo, arwawe nk'ivunja ni 23 mu bamwishyizemo kandi gahunda no kumuvana ku butegetsi ngo na kindi 23 nyotewe nacyo usibye kurangiza ubutegetsi bwa Tshisekedi ngo ni president utemewe n'amategeko gahunda rero ngo nta yindi no kurangiza ubutegetsi bwe bakimuka ubutegetsi bwiza yitwa Colonel Bahati yigize kuvuga ko bamwiciye ku rugamba muri 23 ikozwe ni Fordice nyamara uyu munsi aracyari ku rugamba ndetse ngiye kugaragara ari kamwe n'ingabo za M23 byatumye benshi batungurwa no kuba imbaraga ya 23 yagaragaje ngo na n'uyu munsi iracyazifite ni M23 ikomeje gutangariza amahanga yuko ikirwanira kigomba kumvwa bitewe n'uko ifarise ndetse nabo bayifasha ku rugamba biyemeje kubangamira ituze rya rubanda by'umwe ko mu bwoko bw'abatutsi kandi ngo 23 ntiyakemera ko ari n'umwe ubigeraho none igihugu cy'u Rwanda Republika ya Demokarasi ya Kongo birimo kureba na yungwe muri iyi misi FARDC tuzarasa kuri RDF tuzatera u Rwanda byatangazwe na Tshisekedi mu myaka ishize ndetse kuri ubu Tshisekedi yongeyemo kuvuga ati uyu nguye azavaho kandi tuzatekana nta butegetsi bwe buzahora yiteka ryose azava mu ryo cyangwa se mu ryo bumwe cyangwa se bundi bicho ati Tshisekedi yarazi neza icyo ategura kuvuga cyangwa se yarimo kuvuga aciye amarenga ni nka wafite gahunda kuzava no ubutegetsi bw'u Rwanda ese azabigeraho nibyo benshi bakomeje kwibaza bati uyu nguye nta yabarimo gushaka kwiyahura ahubwo ari we urisiko my beloze bishambuke ndetse na Reddit abara no batanye mu mitwe 11 wakasiga ubuzima ni cyumwe rugishize amateka akomeye uyu munsi no munsi w'icyumweru cyangwa se umunsi wa mbere w'icyumweru aho benshi bari barimo kurikirana ibyabaye mu cyumweru gishize njye kuza mbikunyuriremo mfungura page ku yindi nkubwira byose byabaye ndetse na byose biri kuvugwa ndetse n'ibijya mbere ku rugamba none amakuru nyanyayo kuri 23 na yaye FARDC ni kirimo gukora mbese urugamba rugeze hehe ndafungura izi page maze nkubwire byinshi biri kuvugwa byose ndabikubwira none kimwe kize ku ruhande ngo ikaze tujyane ku musozo nkuko bisanzwe ikaze Republika ya Demokarasi ya Kongo byakomeje gufata indi ntera ku buryo bukomeye kugeza aho mu rwa mukuru Kinshasa no kuri buri mu bwoba bukomeye kuzenguruka bakawufata kunyura hagati bagatobora maze ubundi bakarasa ku biro bya Perezida umuvana mu biro maze akinjizamo Betra Bisimwa cyangwa se Colonel Nanga akaba ari we wategeka Republika ya Demokarasi ya Kongo AFC M23 ngo agomba kwigaragaza nk'aba imbaraga imbere ya 23 ndetse bakagaragaza yuko imbaraga bafite na ushobora kuzinyuramo hagati M23 yakomeje gutangaza yuko nta kabuza ubutegetsi bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo bwakomeje kwica ndetse no gutoteza mu bwoko bw'abatutsi ikibukwirenga ari ukuvaho ngo bazakora ibishoboka byose bavaneho FARDC bazakora ibishoboka byose bavane ubutegetsi bwa Tshisekedi bimwe ku butegetsi bashaka kuri ubwo rero cyangwa se kuri ibyo bavuga byatumwe ubwo bwa bwinshi Kinshasa byakurikiwe n'amagambo yavuzwe na Colonel Nanga ari mu mujyi wa Alkale ndetse byanavuzwe nawe ari mu bice bitandukanye bya Republika ya Demokarasi ya Kongo numuyobozi w'ihuriro rya Alliance Favre Congo ribarizwa mu mutwe utwaza intwaro wa 23 muri Republika ya Demokarasi ya Congo yavuze ko bagiye gufata umujyi wa Goma ndetse mu gihe kitageze ku minsi imyinshi barangiza kandi bakerekeza Kinshasa ibi bwana Nanga yari ari mu nama yahurijwe amaturage bo muri titwari za Rucuru imwe mu zigenzuzwa n'ihuriro rya FC 23 kugera kigera kuri 90% bari mu nakiva amajyaruguru yavuze ko ihuriro ry'ingabo zabo bagiye gufata Tshisekedi kandi bamufata nk'umubeshyi umujura ndetse na pumbavu w'ibya amatora ati twe ntitumuzi nka perezida na kiri perezida n'inzego zose yashyizeho ntituzizi turi mu nzira tugenda tubirukane tuzagenda dushyireho kubana mu bumwe dukureho ironda bwoko dukureho inyerezwa ry'umutungo dukureho ububeshyi niko ngo AFC ifite gahunda ngo niyo gahunda bashaka kugeraho Nanga yavuze ko nimo gufata ibice byose bya kiva amajyaruguru icyo kurikiza ari umurwa mukuru w'intara kiva amajyaruguru ya Goma kandi ko batazigera batuza batarafata Kinshasa yakomeje avuga ko ngo icyo ateguza abakongomani ngo ni kimwe ni ngombwa ko tubana mu bumwe niba hariho umunyekongo mu Luba cyangwa umuswahili ntabariho
twese turi abakongobani, intego yacu rero no gufata igihugu cyose kugira ngo dutangire kubaho mu mahoro no mu iterambere. Aha rero muri Rucuru hatangiye umucyo kandi utangiye gukwira hose. Kubw'ibyo turabwira abaturage ba Rucuru na Iburasirazuba bose kugira icyizere, dutangira akazi, dukora ubucuruzi, kandi urugiriko rwose n'abaturage bose mushyigikire impinduramatwara. Gana Colonel Nanga yise asaba abaturage kwinjira muri AFC 23 kugira ngo atangize ibitero byeruye ku FARDC ndetse bafate na Kinshasa. Byese bituma kandi mu mujyi wa Kinshasa hahita hinduka gahunda ndetse ku buryo bukomeye impinduka zitazigaragaza. Polisi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo by'umwihariko mu rwa mukuru Kinshasa yavuze ko yagiye gucunga umutekano hifashishijwe indege zitagira pilote drone masaha ya nijoro. Byatangijwe na komiseri mukuru wa polisi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyumweru turi gusoza, aho ngo izi ngamba zafashwe agendeye ku mutekano muke uharangwa muri ibyo bihe. Uyu mutekano muke uvugwa ngo hanini uturuka ku bujura bwitwaje intwaro n'abandi twikira mu mutaka wa politike bakawuhungabanya. Komiseri wa polisi yakomeje avuga ko amaronda zakazwa mu mpande zose, haba ku mihanda no mu bindi bice bigize Kinshasa. Ishyaka rya PPRD rishinjwa ko abayoboke baryo barimo kuzambya umutekano ndetse ko kuba abantu benshi bakomeza kuyoboka impuzamashyaka ya Alliance Fevre Congo ya Colonel Nanga nabyo biteye impungenge. Nimugira ihuriro ryongeye gutangaza bundi bushya kuwa kane, nanone uwo munsi KISEKEDI nawe tangaje iyo mpinduramatwara ko nyubundi KISEKEDI agomba kuvana ku butegetsi. Bisa naho Repubulika ya Demokarasi ya Congo byagaragaye neza yuko ifitwe na Colonel Nanga cyangwa se na FC kuba afite ibyo bashaka kugeraho. Nkuko bigaragara kandi abanyapolitike benshi bakomeje gushyigikira AFC Nanga n'uyoboye, biri gutuma ubutegetsi bukomeza kubashyiraho igitutu no kubashishika cyangwa se no kubashyiraho ibyaha bishobora kubacisha umutwe. Muri aba harimo Jeannette Kabila, mushiki wa Joseph Kabila, uretse gutumizwaho n'urwego rw'ubutasi rwa gisirikari, wagaragaje ko ashyigikiye AFC ariko akahita ashyirwaho ibyaha ngo agomba kuryozwa byanze bikunze. Niba bimeze gutyo muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo, ngo kumunyapolitike ugakomeza kubaho bigusaba guceceka, ukirinda kugira icyo uvuga kugira ngo uramire amagara. Bityo rero ngo abaturage ba Congo ndetse n'abakongomani muri rusange bose nagwa bayeho neza ku butegetsi bwa KISEKEDI. Mugihe kandi ibyo birimo kuvuga kutagwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo nk'impinduka zigiye kubera Kinshasa, nanone kandi ku rundi ruhande bwa mbere mu mateka uwitwa Colonel Bahati yongeye kugaragara byatunguye benshi. Colonel Bahati ya Larso nanone kuri uwo munsi KISEKEDI yatangaje itangazo ryo gukumira umutekano mu Kinshasa. Bahati yongeye kugaragara mu ruhame nyuma y'igihe hari akurikije amakuru yuko yiciwe mu gitero cyagabwe kuri 23 tariki 17 Mutarama 2023 yasohoye itangazo rishinja FARDC kwica babiri muri ba komanda bayo nyuma yo kubatega igico ubwo bari bagiye guhumuriza abaturage bagabweho ibitero n'ihuriro ry'ingabo za guverinoma ya Congo FARDC. M23 yari yiciwe abayobozi nyuma y'amasaha make ibinyamakuru bibogamiye ku ruhande rwa leta Kinshasa bitangaje ko abasekereri benshi ba M23 barimo n'abakomerekeye ku rugamba n'abandi biciwe ku rugamba arimo n'abakomeye bari bagabweho igitero na drone yo mu bwoko bwa CONGO yaguzwe mu Bushinwa. Colonel Bahati ukuriye Departement M23 ishinzwe imari n'umusaruro yongeye kugaragara mu ruhame ubwo ubuyobozi bukuru bw'ihuriro FC Alliance ya Congo niba mu 23 bakoranaga inama n'abaturage mu gace ka Kiwanja. Bisa naho nanone byongeye kugaragarira FARDC ko afite umurimo ukomeye bibwiraga yuko ari abapfu babishe ariko ngo nibazima. Kubw'ibyo gutangaza ndetse no kubika umuntu ukiriho bimuha imbaraga zo gukomeza kukurwanya, ngo n'urundi rukute 23 ifite kandi FARDC yitegura guhangana narwo kandi ku buryo tsinda bizagorana. Muretse byanagaragaye kuri Repubulika ya Demokarasi ya Congo politike yayo ngo igendera ku kinyoma. Kubw'ibyo kuzigarura imitekerereze y'abaturage ndetse n'abaturage bose muri rusange ba Congo ngo bizagora Repubulika ya Demokarasi ya Congo bitewe n'uko basa n'abatangiye kwica amazi. Ese bazabigeraho bate? Mu minsi ishize ku munsi wo kwa gatatu ushyami hagati y'abasirikare ba leta FARDC n'inyeshyamba zibashyigikiye zizwi nka Zalendo inyange z'imitetwari ya Walungu mu ntara y'Kivu Amajyaruguru mu ntara y'Kivu Amajyepfo hari hatangiye imirwano yahujije impande ebyiri zihangana ariko iyo mirwano yarakomeje. Amakuru ava muri Gupoma ya Karigango yemeza ko abakimbirane yaturutse ku mbunda ya Wazalendo bambuye umusekeri FARDC mu isoko rya Munyi nyuma umusore yagiye ayirashisha abasivile. Nkuko inkuru dukesha VOA yavuze, umuyobozi wa grupu Maya Kalongo Kishugi avugana na n'icyo kinyamakuru
yemeje ko abo bantu batatu bapfuye abandi babiri barakomereka muri ubwo bushyamirane byabaye mu gihe akomeje kuvuga ubwumvikane buke hagati ya FARDC na Wazalendo ku bijyanye n'abakwiriye gukora irondo muri Nyangezi. Ikindi kitumvikanwaho ni ikibazo cy'uko hari abambara imyenda ya gisirikari itandukanye kuko bamwe bafite imishya iherutse gutangwa abandi bakambara ishaje yacitse. Kubw'ibyo rero bagakomeza guhangana ngo FARDC nakwiriye kwirya kuri Wazalendo bose ngo n'abakozi ba leta. Wazalendo n'uruhande ufashe FARDC guhangana n'imitwe y'inyeshyamba nka 23 nyamara rugo adahuza ni FARDC rimwe kanaterana amakompla bakarwana bakaribatana burese agahangana na mugenzi we. Benshi bati ni ikiboko kiza kubita leta ubwayo izirwanya. Ati ngo n'umuteguro CONGO yakoze nko kujisha 23 wajyana ibyo bahugiyemo bayizengurutse bayigose kuryo bayirimbagura. None ikibazo mu gihe imirwano hagati ya 23 Republika ya CONGO ikomeje kuba hibazwa ikibazo gikomeye bati Republika ya CONGO ihanganye n'u Rwanda mu binyuze muri 23 ni RDF ifite inkunga 23 nk'ibyihebe. None FARDC ihanganye na 23 bigatuma umutekano cyangwa se umubano w'u Rwanda na Republika ya CONGO ukomeza kuzamba. Ikizere kire cyo kuba umutekano w'ibihugu byo mbuzongera kuba mwiza bavuga ko nta banzi n'ishuti zibaho byiteka muri politike. Abakundanaga uyu munsi ejo barashwana aho umwe aciye undi akanyuza umuriro abanganaga bakongera bagahurira hamwe bakicarana imbere y'ibitangazamakuru bakavuga amagambo mashya yibagize ikitwa amateka mabi ukababona baseka bamwenyura bishimye bavuga ibyiza nubwo wenda ukuri ku mutima imbere kwa kuvuga ibindi. Na myaka ibiri ishize abanyarwanda n'abagande bibaza bati ese ubugande birarangiye pe nakundi kuzongera kubamo kubana nabwo. Nyamara nubwo byabaye gutyo mu biganiro byagiye bishuro nyinshi biganiro byatangijwe n'umuhungu wa Yurika Utamu 7 ubano ubu wakozwe cyangwa se wabaye mwiza wavuga ko ari nta makemwe ntiyababeshye. Sinzi niba ari byabaye cyane ko ba president Museveni na Kagame bafite byinshi baziranyeho bahura mu mateka yabo cyangwa se yabarijya gukyu Rwanda ndetse na Uganda ubwabo. Birashoboka ko byaba byarakozwe mu buryo bukomeye ariko kandi ukagera ku musaruro ku gihugu cya Kongo. Rero na mateka namwe ahuza president Kagame na CONGO yewe yaba se na CONGO na mateka muhuza na president Paul Kagame ndetse n'u Rwanda by'umwihariko nko kwenda kuri Uganda byatekezwaga. Gusa ntivuze ko kutagira amateka bahuza bitavuga kuba ibihugu byabana neza ariko ugendeye kubigaragara umwana w'u Rwanda na Congo uterwa nugeze ku butegetsi urebeye kuva mu gihe cy'1997 we president Mobutu Sese Seko yahirikwaga ku butegetsi ndetse n'igihe cy'1994 ubwo FPR inkotanyi yahirikaga ku butegetsi bwa Juvenal Habyarimana uri ku butegetsi bwa Juvenal Habyarimana. Nanone kandi byahise bituma haba intangiriro z'umwuka mu hagati ya Congo n'u Rwanda. Kuva FPR yafata ubutegetsi zimwe mu zahoze ari ingabo z'u Rwanda zitwa intera hamwe ariko zitwa gisfal cyangwa sfal zakomeje kuba ikibazo ku gihugu biturutse ku bitero byagiye bigabwa ku Rwanda nabo cyangwa se naho bicogoreye ubwicanyi cyangwa se ivangura bwoko ryajyanywe ku za Republika ya CONGO nk'uko bishinjwa. Icyo leta y'u Rwanda ibona nko gukomeza genocide yakorewe abatutsi hirya y'u Rwanda iprezida Kagame afiteho umurongo umwe udahinduka abo bantu bari muri Congo n'ikibazo ku gihugu cy'u Rwanda nibafatwe boherezwe mu Rwanda abakoze ibyaha biryozwe abadafite icyo bakekwaho bakomeza ubuzima busanzwe nk'uko abenshi baje bagaca mu kigo cya Mutobo ubaka bakomeje ubuzima busanzwe. Uwo ni Perezida Paul Kagame. Iki kibazo imyaka irenga 15 Kabila yabaye ku butegetsi bwa Congo yakigiyemo maze gikinamo amacenga menshi akemera ingabo z'u Rwanda zigafatanya n'iza Congo mu cyitwa guhashya abo barwanyi mu buryo bukomatanije ubundi byazamba akohereza abo basirikari rimwe agafatanya n'u Rwanda kurangiza ikibazo nk'ibyankunda wari wayogoje ubutegetsi binyuze muri CNDP. Ibyo ari byo byose ku gihe cya Kabila imyaka irenga 15 yenda CFDR iri ku Rwanda nubwo yari hari ariko ntiyagaragaraga nk'iteye inkeke cyane u Rwanda ubu yewe n'umubano wa president bombi ntiwageze aho guhangana mu buryo bw'umuntu ku giti cye. CONGO agiye ku butegetsi nk'umusivile wagaragaye cyane mu guhuza u Rwanda na Uganda igihe bari mu makimbirana afasha president wa Angola buri wese yabonaga ko bigiye kuba byiza kurushaho. Yigeze kwivugira ko ibihugu bigomba kubaka ibiraro bihuza ho kubaka inkuta zibitanya ariko mu gihe kitarenze imyaka 3 cyane 23 yongiye gufata intwaro habonetse CONGO wundi habonetse Congo yivuguruza nifite cyangwa idafite abarwanya ba FDLR nifasha cyangwa itabafasha. Habonetse kandi Congo ishyira ingufu muri diplomasi y'amagana u Rwanda inarushaho kwamagana kandi
n'amahanga ashyigikira umutwe M23 ndetse anasobanura yuko agiye komeza kuba ku rukuta benshi avuga ko rwanatangiye cyane ariko mbere gato y'amatora ya 2023 no matora muri Congo imvugo yarahindutse cyane CISEKEDI yemeza ko wafitanye nawe ikibazo ari Perezida Paul Kagame kurusha abanyarwanda ariko nanone ati igihugu cyanjye gifite ubushobozi bwo kurasa Kigali hitanyuje abasirikare ku butaka none kizaba kigiye kurasa Kagame gusa rimwe aganira n'ubyiruka ati ikibazo saba kongomani n'abanyarwanda ikibazo ni Kagame mu Rwanda naho mu nteko ishinga amategeko Perezida Kagame ati uwo uvuga ibyo yibuka ko atatsinze amatora kuri rubanda rusanzwe nubwo rwifuza ko aya makimbirane atakomeza ariko rwifuza ko umubano wabo muhire ubuzima waba mu buhire ubuzima bugakomeza ndetse n'abakuru b'ihugu bakongera kubana neza mbese nk'igihe umwe yajyaga kureba mugenzi we vuba aha ubwo umuhuza ari Perezida Angola yageragezaga kongera kubahuza muri Ethiopia inama yafashe ubusa amakuru yasohotse nyuma yuko CISEKEDI yavuze ko ashaka gushyikirana na Perezida Kagame apana ya 23 nyamara Kagame akavuga ko ikibazo ko ngigifitanye n'abarwanya ba 23 n'impunzi z'abanyekongo bavuga ikinyarwanda atari Kagame nk'abantu babanaga ko kuguhuza kudashoboka umuhuza yongeye gutumira Kagame na CISEKEDI rese yemeye kuza agahura n'undi ndetse inama yo ku rwego rwa ministiri ihurira Rwanda abantu basa n'abavuze bati umenye ikintu kigiye kuba kiza cyose umenye bigiye kuba ahantu heza cyangwa se bigiye kwerekeza mu cyiciro cyiza cyo kubabana nyuma y'igice mu bigize ikiganiro Perezida Kagame yagiranye n'ikinyamakuru Jeune Afrique iminsi ishize ndetse andi magambo Perezida CISEKEDI yagiranye na Salva Kiir Perezida Sudani y'Amajyepfo akaba n'uyoboye umuryango w'ibihugu bya Afurika y'Iburasirazuba agahuru k'icyizere karayoyose kuri benshi bamwe ntibabuze kwibaza niba ibiganiro bikorwa koko babigamije gutanga umuti cyangwa niba ari ukwanga gusuzugura ubutumire gusa uyu mwanya diskuru zivugwa n'abanyapolitiki ku mpande zombi nta cyizere zigaragaza ko hari umubano mwiza uri hafi angaha ndetse nta n'uri hafi koko kuko Congo nta kintu igaragaza cy'ubushake bwo kudashyigikira FDLR no kwihereza mu Rwanda ni mu gihe kandi n'u Rwanda ngo nta bushake rufite bwo kwemera ibirego by'ibinyoma kugira ngo rukundi rwemere kubana na Congo ni mu gihe kandi Rwanda ruvuga ko kuba iyi ari ikibazo ku Rwanda kuba yarivanze n'ingabo za Congo bitatera u Rwanda gutuza kwicara ngo rutuze nk'aho ibintu ari munange kandi uyu mutwe cyangwa se ubarwanya aho ubushobozi na Congo M23 nayo kandi kungamo ishinjiyo leta gufasha bo bica bene wabo bavuga ikinyarwanda muri Congo Congo n'amahanga ndetse n'impuguke za Loni nabo bati u Rwanda rwitwikira ibi rukohereza abasirikare n'ibikoresho muri Congo gufasha umutwe wa 23 rwirinda ko barwanyi barutera cyane ko Perezida Kagame yivugiye ko nk'igihugu gito u Rwanda rusanga umuriro aho uturuka wo kubwibye ingabo z'u Rwanda zikutaga Repubulika ya Demokarasi ya Congo batinya ko FDLR ku buryo bukomeye bwigeze mu gihugu cy'u Rwanda ntago byaba ari amahoro hagati aho hashobora kandi kutaba intambara yeruye hagati y'ibihugu byombi ariko umubano wihangana cyangwa se umubano wo guhangana umaze igihe kinini gucengana ku kibazo nyamukuru cy'intambara iri muri Congo n'uburyo bishobora kubyara indi ntambara nibyo bikomeje kuba ikibazo Perezida CISEKEDI yatorewe indi manda kandi ni manda wifuza mu kuzabona Congo itekanye idafite Perezida Kagame yibangamira ne CISEKEDI azatuza bigenze bite azakora iki kugira ngo atuze Congo nayo ituze ni mu gihe kandi bite ko mu kivu y'amajyaruguru gusa no mu kivu y'amajyepfo arimo guhondana ndetse no gushondana imitwe nibura inyeshyamba 11 zarishwe abandi benshi barakomereka mu mirwano yahuje izi nyeshyamba vuga ko iteki 25 werwe inyeshyamba za Mayimayi Blaze Bishambuke na urwanya wo muri Rwanda zitabara mutwe urwanya leta y'u Burundi barakubitanye barakocorana iyi mirwano ibera hitwa Kitumba muri territoire ya Fizi mu ntara y'Ikivu y'Amajyepfo muri Sezo wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo inyeshyamba zo mu Burundi zakana ko zagize uruhare muri iyo mirwano zivuga ko yari ihuje ibiri ya Mayimayi ko ritabara yari itarimo makuru aturutse muri bagabye igitero avuga ko umubare w'abaguye muri izi ntambara ari mwinshi Mayimayi Blaze Bishambuke yowe na Hassan Mbakanyi yapfushije abantu bane mu gihe abandi 18 bakomeretse ku ruhande rwa Mayimayi Ngomanzito na Red Tabara batakaje abarwanyi barindwi Mayimayi Blaze Bishambuke isobanura ko yagabye igitero ku mutwe w'Abarundi kubera impamvu imwe kwerekana ko tudakorana n'u Rwanda ngo nicyo cyakozwe Mayimayi Blaze Bishambuke yasobanuye ko ariyo mpamvu bagabye igitero inyeshyamba za Mayimayi ziyeguriye abita umuyobozi w'inyeshyamba witwa Hassan Mbakanyi zagize ziti turashaka kwereka abaturage ba Congo ko tudakorana cyangwa se tudakora mu izina ry'u Rwanda kandi ko tudakorana n'iki gihugu cyane cyane imitwe ishyigikiye akuru ava mu begere Mayimayi Blaze Bishambuke bafite indi mpamvu ngo nubwo batabyemera abahaye makuru SOS Media Burundi bati
mu byukuri hari amakuru yerekana igitero gishobora kugabwa n'abasikiri ba Burundi n'abanye Kongo ku bintu bya Red Tabara Mayimayi biroze bishambuke bakunze gushindwa gukorana n'izo nyishyamba zo mu Burundi rero barashaka kwereka FDNB ingabo z'u Burundi na FARDC ko nta mubano bafitanye abajugure kuri iki kibazo mvugizo Red Tabara yabwiye SOS Media Burundi ati ntabwo tugira uruhare muri aya makimbirane ati imirwano ireba amatsinda abiri ya Mayimayi Mwiza tatashuze nyishyamba za Red Tabara zagabye ibitero bibiri mu gihugu cy'u Burundi ngo rero nabashobora kwitegura umuriro uzava mu gihugu cy'u Burundi cyangwa se cya Congo dore ko n'abarundi bari muri Congo ubwibye akarengasho guturikamo intambara ndetse n'imirwano ikomeye abenshi bati akarengasho guturikamo intambara ikomeye abenshi bati Imana nitabare kano karere nawe bitabaye ibyo umuriro uzatwika benshi